Dutangiranye umukobwa hano n'umubyeyi wicaye mu kagare, aho umukobwa arimo kumubwira uti: "Rwose reka nkujugunye mu mazi, kuko nimara kukujugunya nzasigarana umugabo wawe." Koko yarabikoze, umugore amujugunya mu mazi. Amaze kumujugunya mu mazi arishima cyane, uri kubibona ko yishimye, araseka, arangije afata n'akagare arakajugunya. Yagise dutuye we, iyi si yamaze kwandura koko. Dore ngo arishima, agaserebura, agakoma amashyi, arangije avuga uti: "Reka nze noneho njya gutsindira umugabo wawe. Ibyo wigeze n'ubundi, wowe uri mu kagare, ntabwo uzabasha kuba uri kumwe n'umugabo wawe, ahubwo niyereka nigendere njye kwishimana n'umugabo wawe. Bye, reka nigendere." Nuko yikubumuye, arongera asubira inyuma, arigendera, agenda ari kwishima, aseka, agenda aserebura, avuga uti: "Reka nigire kwirebera umugabo." Kumbe umugabo mu rugo nawe yataye umutwe, ari gushakisha umugore we. Yo, ashobora kuba yaramukundaga disi. Dore ngo wa mukobwa arinjira, yinjiye rero asanga umugabo ari guserebura, ari gushakisha umugore we, sorry. Noneho rero dore ngo umugabo amubone, umugabo abonye umukobwa aje aserebura, kumbe umugabo yiburiye umugore, uti: "Umugore wanjye ari hehe? Umugore wanjye yagiye hehe ko nari kumubona? Ko umugore wanjye atajyaga ava hano, kandi kare wari umushinzwe, kare wari umukozi ushinzwe kumufata, yagiye?" Uti: "Hoya." N'umukobwa uti: "Hoya, ntabwo nzi iyo yagiye, kuva mu gitondo sinanamubona. Ese ubwo ngubwo yaba yagiye hehera? Ntabwo nzi ahantu yagiye, gusa ashobora kuba ahantu ari atagize inkuru nziza, ashobora kuba yapfuye, kuko ashobora kuba rwose atakiriho." Umugabo uti: "Hoya, ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka. Ahubwo umugabo wa umugore wanjye ari he?" Umukobwa uti: "Hoya mugabo, umugore wawe ashobora kuba yapfuye, ashobora kuba atakiri kuri iyi si. Ntabwo byashoboka, ntabwo byashoboka. Umugore wanjye ari he?" Uti: "Hoya, ashobora kuba atakiri kuri iyi si he, ashobora kuba atakiriho." Uti: "Ahubwo dore uru ni urwandiko yansigiye, uru ni urwandiko nabonye yansigiye, warusoma nawe ukareba, ariko ndakeka umugore we atakiriho." Umugabo yafashe urwandiko ararusoma, ararureba, ararwitegereza, uti: "Hoya, ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka." Uti: "Hoya, ntabwo umugore wanjye yansiga." Uti: "Kuko yarankundaga." Uti: "Ntabwo yansiga." Dore kumbe wa mukozi arimo arishima, umukozi arimo araserebura, ha, nicyo gihe ngo ntsindire umugabo ufite amamodoka n'amafaranga. Umugabo arasoma, agumya gusoma, ati: "Nagukundaga," ati: "Napfuye, ntabwo nkiri ku isi." Umugore biramucanga, umugore we aramubuze, biramucanze. Ati: "Hoya, ntabwo ibi bintu yabikora, hoya, ntabwo umugore wanjye yapfa." Dore kumbe wa wundi arimo arishima cyane, avuga uti: "Hoya, ugomba kuba uwanjye." Umugabo uti: "Hoya, ntabwo yapfa." Dore kumbe ukuntu shitani ari mbi, dore ngo kiraza kumukorakoraho, dore ngo araza kumukoraho, ati: "Dore n'ubundi uri mu bihe bigoye, dore umugore wawe yapfuye, rero reka nkube hafi, nkeneye kukuba hafi." Dore ngo aratangira gukora kuri karuvate, amukoraho, amwikorakoreshaho, yisekesha. Kumbe muri ako kanya dore ngo wa mugore araza, niba ari umuzimu, dore nkakimubona wa mukobwa rero arikanga. Umugore aje yarakaye, aje yariye karungu. Twibuke ko bamuteye mu mazi, dore amaraso, dore ibintu birakomeye. Umugore rwose garaza yahinduye isura. Mukozi akimubona arirukanka cyane, ati: "Hoya, ntabwo ibi bishoboka." Uti: "Ntabwo waza." Dore kumbe wa mugabo, kubera ko uriya ari umuzimu atari kumubona, atangira kwibaza uti: "Se ni ibiki bibaye?" Uti: "Garuka, garuka." Wa muzimu nawe aba arigendeye, ati: "Ibi bintu ni ibiki none biri kumbaho? Birancanze, dore n'uriya yaragiye. Si uru rwandiko ni warwanditse?" Uti: "Hoya, hoya, ntabwo ariwe byanditse." Dore kumbe wa mugabo aho aba yicaye hose aba arimo kwirebera ifoto y'umugore we, avuga uti: "Umugore wanjye wagiye nkigukunda, ese kuki wansize? Ate se uzagaruka ryari?" Kumbe dore muri ako kanya dore nyamukobwa cyangwa wa mukozi wo muri urwo rugo ngaraza, twibuke ko ari we wishe umugore w'uyu mugabo, afata ka cyayi azanye, cyangwa niba ari igikoma, niba ari icyayi ntiwambaza, arangije apfundura akantu k'agapfunyika, ubona ko karimo ibintu bitari byiza cyane, ndetse bidashobora kuba byagira inyungu, ahubwo bishobora kuba byakwangiza umugabo. Arangije dore ngo arashyiramo, ati: "N'ubundi waranyanze kandi nshaka. umugore wawe, nshaka kurya imitungo yawe, nshaka kurya buri kimwe cyawe cyose, n'iriya modoka yawe wari wamuhaye nkajya nyigendamo." Arangije muri ako kanya afata bya bintu abishyiramo, arangije agashyira aho dukunda kwita yewe dore ndabona ifoto y'umugore we, ati naragiye. Umukobwa yaje aza azanye cya gikombe yamaze gushyira mu bya bintu.